Mu cyumweru gishize nakoze video ivuga kuri Old Republic, ariko abantu benshi bagiye bambwira ngo mbasubiriremo uko bafungura account ndetse n'ukuntu baba babikuza amafaranga yabo. Gusa uyu munsi ngiye kukwereka uko wayakorera ndetse n'ukuntu wajya uyabikuza mu buryo bworoshye. Guys, reba ino video kuva itangiye kugeza irangiye. Ubundi niba aribwo bwa mbere ugeze kuri uno muyoboro wa Online 250, ukande subscribe. Ubundi no muri comment utubwire icyo twakora cyangwa se utugezeho igitekerezo. Guys, nk'ibisanzwe rero, link yo kwiyandikisha uraza kuyisanga muri comment, uraza guhita uyibona. Uraza hano muri comment, uraza kubona link imeze gutya yanditseho Online 250. Urasangamo link y'ubururu, then uyikandeho. Numara kuyikandaho, kubera ko uraba uri gukoresha phone cyangwa se machine, gusa phone nibyo byiza kuko ubasha gukora KYC cyangwa se gukora verification neza nta kindi kintu bakwatse. Nk'uko ubibona, njyewe mfitemo account iriho ama YDD 189. Gusa aya mafaranga ntabwo ari makeya bitewe n'ukuntu hano hanze biba bihagaze cyangwa se n'ukuntu nta kintu uba washoyemo. Nk'ibisanzwe rero, uragera kuri account cyangwa se uragera kuri website imeze gutya. Gusa ntabwo uri bugere hano, kanze nkwereke ahantu uri bugere ukuntu haraba hameze. Uraza kugera ahantu hameze gutya, sorry gato. Uraza kugera ahantu handitse hano ngo sign in, urahakanda hano kuri sign in. Numara kuhakanda, barakugeza muri email zawe, uhita ukanda continue with Google. Numara gukanda continue with Google, uraza kuba wabasha kuba wagera kuri dashboard imeze gutya. Ino dashboard rero, nk'ibisanzwe hano haba hari imibare iri kwibara aha hasi, uraza ukahakanda, ugakanda claim, ayo mafaranga agahita aza hano hejuru kuri runo ruhande rwa wallet. Uru ruhande nirwo ruzaho amafaranga yose waclaiminze uwo munsi, ariko ngiye kukwereka uko ushobora gukoramo KYC kugira ngo nawe ube wabasha kwiyandikisha cyangwa se ube wabasha kumera nk'aho ubaye verified muri ino account cyangwa se muri ino website. Nk'ibisanzwe uraza hano hejuru, hano kuri runo ruhande rw'iburyo, ubundi ukande kuri kano kantu. Kano kantu ku bantu batakazi ni wallet. Aka kantu numara kugakandaho, urahita ugera ahantu hameze gutya. Uri kubona ahantu handitse withdraw cyangwa se trade, gusa ntabwo ari byo tugiye kureba. Tugiye kuza hano handitse ngo me ID. Me ID rero, uri kubona njyewe ndi verified. Aha handitse verified, wowe urasanga hatari verified. Yes, uraza kuhareka cyangwa se uraza kuhakanda. Urahakanda, urasanga hari akantu k'agatangaro karimo umutuku, then numara kuhakanda bahita bakugeza ahantu uzanamo isura yawe, ubundi ukaba wabasha kuba wakora verified cyangwa se verification. Nk'ibisanzwe ku bantu basanzwe bakora KYC barahita babimenya. Ikindi kintu hano uzajya ukora ni ukuza hano, ubundi buri munsi ugakora claim, amafaranga yawe akajya hariya hejuru. Gusa mu bintu nateguye, ntabwo nateguye gukora video ndende. Uramutse ushaka gukora withdraw cyangwa se uramutse ushaka ko nkwereka uko wayabikuza cyangwa se uko wakora connect wallet, nshobora kukwereka muri ino video uko wakora connect wallet, ariko kubikuzaho nzabikwereka mu yindi video. Ibyo bintu byandike muri comment, nzabashe kubona uko ngukorera video mu buryo bworoshye. Kanze nkwereke ukuntu wakora connect wallet cyangwa se uko wahuza ino World Republic na wallet yawe, ukabasha kuba wabikuza amafaranga. Nk'ibisanzwe urajya hano kuri wallet. Numara kuza hano kuri wallet, urahita ukanda, yes, hano hantu handitse ngo Sumsub ID. Sumsub ID nuhakanda, baraza guhita bakugeza ku yindi tab imeze gutya. Ino tab imeze gutya, uri kubona hejuru ni verification, urahita ukora continue. Numara gukora continue, ino website ibikurizwa ku ma wallet agera mu 120 akoreshwa hano ku isi. Urahita ukanda kuri connect wallet. Uri kubona hari wallet nyinshi zigiye zitandukanye, hari OKX, hakaba MetaMask, Trust Wallet, Binance ndetse n'izindi zose. Bivuze ngo wallet imwe yose waba ufite muri izi ngizi wemerewe kubiconnecta. Iyo ushaka guconnectaho rero, uhita uyishyiraho, uyikandaho. Niba ari Binance uhita uyikandaho cyangwa se OKX ukayikandaho, then ugategereza. Nuko nashaka ko video itaba ndende. Guys, gusa ku musozo w'ino video nkufitiye akantu kameze nka bonus ku bantu bakoresha imashini cyangwa se ku bantu bakunda gukoresha computer. Uri kubona ino application mfitemo hano. Ino application uri kubona ikora nka phone, irimo Play Store, irimo ibintu byose. Uramutse uyishaka nayo cyangwa se ushaka ko nkwereka uko wakoramo account, ushobora kunyandikira muri comment, nkabasha kuba nayigukorera. Guys, wakoze kureba video kandi ntugende udakoze subscribe.